Ejo nejo Burundi, byo nibyo ubuzima. Noneho se, noneho Kibingo baziciye, byarangiye. Ubu ni ukujya noneho nanjye mfata ka cyayi nkanywa igikoma. Mugiye kujya nywa igikoma nk'ababyeyi b'abadamu. Ariko nibutse ko nubwo abana bagiye, nubwo umugore yagiye, none nkaba nasigaye njyenyine, ariko nibutse ko nari mfite ikiraka cyanjye, ariya matafari. Ubu ngiye gutangira kuyatunda. Noneho ubu ngubu bisubiwemo. Reka ndebe ukuntu najya gutunda ariya matafari, nongere mbone icyo kunywa. Ariko man, Kibingo baziciye pe. Nyuma y'ibi bibazo byose, ndibutse icyo ngomba gukorera Dani, kuko mpise mwirukana, ntabwo umwana wanjye nazamubona, kandi uriya ni ikiraro cyo kubona umwana wanjye, kuko imigambi yose bayicuze bari kumwe. Rero ndaje mwigireho nk'inzoka y'inshinga. Ubundi ariko nubwo bitanyoroheye, mu mutima wanjye ntabwo mfitemo ikintu kiremereye, ariko ndaje mukine mwereke yuko turi kumwe, kuko ise w'umwana agiye kuza ubusaje agasanga ntaragera ku mwana, n'uyu mukozi naramwirukanye, byaba birangiye. Ariko ndaje mwigireho indyarya, kuko ntabwo andusha imyaka. Abo twahuriraga ku kabari, abo twahuriraga hariya mu mavene, ubu birarangiye. Ni ukujya noneho ubu ngubu twinywera icyayi n'igikoma, birarangiye pe. Reka njye muri aka kazi. Karibu kwetu, karibu nyumbani. Iye nyumbani Ngororero. Sha! Mabuja, mwaramutse. Rero mabuja, reka nkubwire. Njyewe ubu ngubu nditahiye. Ndigendeye, ntabwo nzajya mpora, ngiye kugusigira amahoro yawe, ntabwo nzajya mpora ndimo ndaserera nawe umbwira ngo urazanyoheza ngo umuburuhuki, ngaho umukobwa wawe ngo murye utunwa, umukobwa wawe ngo ngira gute. Rero kugira ngo tuzicane cyangwa se nanjye nzakore ibintu by'ibihano, njye rwose ubu ngubu ndigendeye, kandi ubu ngubu Blessing, mwana wanjye, umeze ute? Umeze neza? Abuze ntabwo wumva. Reba, icyumweru cyose kiba gishize, mwaza ngasanga waryamye, mwaza ngasanga warya, ntabwo uba umwumviye. Nambwira ngira Blessing, urambeshya we, kukize utawureba ukuntu umeze, umubwira akabwira ko utiteguye kukumva se. Ndambwira nkubwire, mbwira ntukambwira. Kambwira. Urankunda? Urankunda? None se wakemera yuko mu buzima bwanjye nawe hazamo undi muntu? Ninde? Papa wawe. Papa. Papa wawe, yego. Tugutunga se, chérie? Papa wawe. Ariko sha, shyira hasi. Bite byawe? Kuki unyivangira mu kazi nk'aka ngaka? Papa, ni wowe? Ni njye. Papa, ni wowe? Ndetse papa Burya uvuye- ntukanyivangira mu kazi wa mwana we. Uranze urakomeje uranyivangiye muri aka kazi kanjye. Mbese papa, njyewe ubosi wa kama yambwiye ko umusaza yagahaye ngafata akiyungo byamunaniye. Rero ndavuga ati kubera ko ubuzima bugoye, urabizi aho wadusize, ndavuga ati njye reka nze yikorera akazi wese yakoze iriye koze. Kibingo zaraciwe wa mwana we, si uzajya ukomeza unyivangira mu kazi. Papa, ibyo Njyewe narabikubwiye wa mwana we. Byihorere. Ariko izo mbaraga zawe z'ubusa wa mwana we, kuki usigaye uri kwitwara nabi? Papa, njye ndekera akazi. Njyewe ndakubwiye ngo mvira mu kazi wa mwana we, ntukazi ukomeza unyivangira mu kazi. Ngaho mu mafaranga ndi buryo uyu munsi ko warambyaye, mu mafaranga ndi buryo uno Umva wa munsi. mwana we wa cyana we. Ntabwo ibyo Njyewe aka kazi, reka nze nkubwire. Ahubwo mbwira amafaranga ngomba kuguha, ariko njyewe ngomba kujya guhembesa kwa bosi. Bosi ntabwo Njyewe mbwira amafaranga ngomba ntabwo kukugena. ibyo Iki kiraka ni byihorere. icyanjye wa mwana we. Papa, reka nkubwize uko ibyo byihorere. Bosi namutekereje uburyo uteye bwawe nyine, ngira namutekereje uko ibintu bimeze, ati papa yadutaye mw'ubu buryo. Ntabwo muzi. Papa nyine, ufite papa wawe. Rero muri iyi minsi tugiye kuba turi kumwe. Papa se wundi abaho? Wawe chérie, ese ntabwo najyaga mpora mbikubwira? Nta muntu nshaka, nta muntu nshaka, tugumane na tantine. Tugumane na tantine wenyine. Umwana noneho yanze papa we, ndagowe. Blessing, Blessing, ufite papa wawe, sibyo? Sibyo? Naza ahubwo nyine yambwiye ko agiye kuza. Niyo mpamvu nari ngo mu buzima bwacu ejo nk'umuntu wabyemera. Yambwiye ko agiye kuza tukaba turi kumwe, sibyo? Amaze igihe kinini ataraza. Yasize mfite inda yawe, ukiri agahinja nyine kari mu nda, sibyo? Kugeza n'ubu nibwo agiye kuza, nanjye nta makuru ye narinzi. Nibwo nakiriye telefone imbwira ko agiye kuza. Reka njyewe rwose ntunyivangire mu kazi. Papa njye, papa njye, papa njye, papa ntunyivangira. Umva rero, reka nkubwire viye, njye aho kugira ngo ndwanire akazi nawe byarorera cyane ko njye kari kanananiye. Ngiye rwose njyewe pe, ndagiye ntarebe igakore. N'ubundi waraturumbiye, ntako utageze, gusa warakoze, uri papa mwiza uruhande rumwe, warambyaye, ubwo nta kundi nyine. Umva nkubwire wa mwana we. Oya, si urebe ibintu uba uri gukora. Njyewe ndakubwiye ngo aka kazi ni akanjye, urumva? Aka kazi kubera ari akanjye, njyewe ngenda ashaka kuzaguhamagara, ahubwo usigaye ubasha guterura itafari nk'iri ngiri. Ngewe nk'uwa akazi, njyewe mfite n'ibindi biraka byinshi wa mwana we. Ibyo wibimbwira rwose bigire. Njye mfite n'ibindi biraka byinshi, hitamo ugende. Njyewe akazi njyewe ni akanjye. Tubyihorere. Njyewe hitamo ugende, akazi ni akanjye. Waribonye itafari wowe, burike, icyo bita burike. Ahubwo Urumva? jya uterura abiri. Njyewe burike, njyewe wa mwana we ndashaka kuzaguha akazi, urumva? Nabi. Ahubwo ejo mu gitondo uzaze. Mabuja, kuko ufite umugabo, ibintu numvishe nibyo cyangwa numviranyije? Mfite umugabo, gusa ntabwo uzi ikintu kiri kuntera agahinda. Mbese ntabashaka papa. None se mabuja, reka maze nkubaze, ko ntanjye kuva nagera muri uru rugo nta mugabo nigeze mpabona, nta uretse njyewe nawe n'uyu mwana. Ahubwo ngira nzi ko nta n'umugabo ugira wabyariye iwanyu cyangwa se wabyariye aho cyangwa se yanapfuye. Ntabwo nigeze menya ko ufite umugabo. Ndabikorera imbere y'umwana. Mfite umugabo. Ihangane mabuja nyine, niba umwana atamushaka, nawe ibaze niba ye atamuzi bageze. Mwana koko, uyu mwana buriya yaraje mu kazi asigaye abasha guterura itafari koko. Ariko uriya mwana uzi ko amaze gukura. Ndaje mupangira akazi uriya mwana, nibiba ngombwa nzamugarura kimaze kuba igisoresha. Mbona ukuntu kiba kinsunika, kinsunika, kinsunika. 8 ise ntamuzi, urumva yamukunda ashingiye ku taye yitwa ngo ni umusirikare. Ese ntabwo babaha nanuza n'ikiruhuko ngo baze ngo banarebe banasure n'abo basize inyuma? Ngira ngo tuganira bwa mbere nkwakira, narakubwiye ngo nzasaba uburenganzira umugabo wanjye. Nigizaga nkana nimara gushyingiranwa na papa w'uyu mwana, nta n'ukwezi yamaze yahise agenda. Gusa nyine yaragiye ansiga hano. Amaze kunsiga hano ndabyara, igihe cyo kubyara kigeze nitabwaho n'iwacu n'abavandimwe banjye. Gusa amaze kugenda sinigeze nongera kubona nimero ye. Hari igihe yagiraga gutyo Pasinda akampamagara, ariko nyuma y'uko agiye sinigeze nongera. kuvugana nawe. Ewa. Dani. Yes. Gusubira hariya nkubwire. Mbe nitonze. Cya. Sha, nyamara cyane bishobora kuba ari mistake. Ushaka ambwira rero, bwira asanga ntazi ikindi kintu cyabaye. Dani. Karame. Gusiza igikapu aho ngaho uze wicara hano tuganire. Naho ibindi ibihe bijya bihinduka. Dani rero mwana wanjye mubwire.